dukwiye kwibuka imiryango yazimye kuko nta bandi bafite bahababera. Kwitabira igikorwa cyo kwibuka imiryango yazimye bituma niyumva nk'umwe mu bari bagize iyo miryango. Nubwo nta sano y'amaraso dufitanye ariko dusangiye igihugu. Ndetse n'urubyiruko narukangurira gukomeza kwibuka imiryango yazimye kuko nizo mbaraga zitazongera gutatana kugira ngo dusubire muri jenoside twavuyemo. Nakangurira Abanyarwanda bose kwibuka imiryango yazimye kuko kwibuka ni bya buri wese.